ababwiye ngo abanyamuryango batatu bakomeye muri SADC ni inshuti z'u Rwanda kuri iyi nshuro mu mabara yose binarenga bikinjira no mu by'igisirikare. Noneho abandi batatu barimo n'abagwirirana nibo Tshisekedi bamubeshye uko bagiye kuza kumurasira uwo yita umunyarwanda uri ku butaka bwa Congo. Mbere igisirikare cyacyambuye ubushobozi niyo mpamvu benshi na bamwe turi kubona babatoragura hano igoma mu mabandi bambaye impuzankano z'igisirikare cya Congo bari kubararuza mu mabandi bakajyana muri gereza. Bivuze ko nta gisirikare cy'igihugu afite. Igisirikare afite ni igisirikare cy'amahanga cyinjiye muri Congo kuri mandate naberetseho haba harimo ukuboko kw'ikinshasa. Cyangwa se naberetseho bigaragara yuko haba harimo ukuboko k'ubugambanyi kwa Tshisekedi. Kuko we yumvaga yuko ingabo z'u Rwanda nizisigara ariya zonyine ikihebe gishobora kuzigotomera. Noneho we havuye agize n'amasezerano mu mikoranire n'igisirikare. Kuri inchuro si nibone igisirikare cyangwa cyapfuye kuza kurasa ku gisirikare cy'u Rwanda. Kinarwari rusanzwe rwihagije mbere yuko rutangira kugira abafata ariko ubone n'icyo kintu tugomba kwibaza ngo abasivile. Niba u Rwanda rwarigeze gukomera pe rwarigeze kuba rudanangiye before. Rwarigeze kuba rudanangiye kuri standard kuri calibre iri hejuru. Ruteramara kugira amaboko angana gutya. Ruteratangira kuzanira ikorana buhanga turi kubona na RDF. Rwarakoraga biriya bikorwa rugafata umugabo ukavuga tugiye kugenda tugutereke ku butegetsi twebwe ubwacu. Rukabigeraho muri za 90 na kangahe pe rukimara kubohora igihugu rukimara guhagarika genocide nta myaka itatu ishize kuko urambwira ngo ubu aka kanya nibwo ibintu byoroshye kuba wabintu tugiye kuganiraho birakomeye ariko abantu barimo baranenga Tshisekedi uburyo adashaka kwigira ku makosa y'abamubanjirije. Rura Désiré Kabila yagize gutya yihinduka abasirikare b'u Rwanda yihinduka u Rwanda rarugambanira byose bigizwe nande n'aba bantu n'ubundi bari n'abanyaburayi abafaransa bari bari ku ruhembe kubatumye Rura Désiré Kabila atera umugongo igisirikare cy'u Rwanda cyari cyamugejeje ku butegetsi abagira banzi rwose abantu agomba no kurasa bya hato na hato. Abonye byanze abafaransa baramushutse baramwoheje ati bano bantu bagushyize ku butegetsi reka n'abanzi ni babi. Rura Désiré Kabila yagize ate yahise yirukana ingabo z'u Rwanda muri 98 muri oya donc mbere ya 98 gato ziritahira mu mahoro masa rwose zitarwanye nta rwaserera zigarukira mu Rwanda. Ariko uno mugabo nyine babwiraga bati ntago bizakunda ari kwankwashura ati ndabikora paka SADC neza ibintu bigiye gukemuka. Umwaka urashize mugiri ya SADC turi kubona muri biriya bihe ntabwo byigeze bisaba amezi ageze kuri atatu ngo ikore ibyo yakoraga mu buryo yabikozemo. Ibyo ni igisobanuro cyiza cy'uburyo abantu bari kuvuga yuko Tshisekedi atari kugira kureba kurengwa amenye ko atandukanye ibintu. SADC ya 98 SADC ya 2012 ni ibintu rimwe aritiranye agafata iriya CNDP agafata ingabo z'u Rwanda kiriya gihe byabaye ngombwa ko byigendera zikareka gukomeza intambara yariya akongera agafata CNDP akasha kugereranya na M23. Abahanga ikintu cya mbere bari kuvuga no buryo shobora kuba ari kwirengagiza imiterere ya SADC ya kakanya. Maho byaranze byarananiranye. Ingaruka ntago ziri kuri SADC ntibinayirebera habi naka na gato. Ikindi kintu abantu bahuje Rura Désiré Kabila ajya gutabaza SADC muri 98 abona abasirikare b'u Rwanda bagiye kumusanga Kinshasa byarangiye neza neza. Uwe icyo yakoze yafashe bire bigora biramubwira bite okay anyway turaza tugutabare pe it's okay ariko uratugabiza ibikingi byose bimwe mu yagaciro tubikoze icyo bishatse icyo dushatse. Rura Désiré Kabila ati kubita impfubyi bibwiriza kubita impfubyi wibwiriza kurira bagurumva. Rura Désiré Kabila ati munkije umwanzi mugafata icyo mushaka muri ubu butaka nacyo bitwaye ni nabyo Tshisekedi ari gukorera ni imyitozo kawuhariwe ndimwo ndabona hano abasirikare ijana ba RDF mu ishami rishinzwe discipline mu gisirikare cy'u Rwanda nikizwe nka military police barangije neza gahunda y'amahugurwa y'ibyumweru bitandatu yakozwe ku bufatanye bwa RDF na Katari. Ibyo bintu wowe iyo bihu ndagira ngo mbakanye uri muri kubihuza mukabona mwiki nyine donc mwe murabihuza mukabona mwiki Tshisekedi ejo ndagira ku butegetsi abantu ba mbere bamufashije ba mbere first of all n'uyu mugabo Joseph Kabila bataza aho ari kano kanya bari gushinja ibyaha by'ubugambanyi no gukorana n'umutwe w'iterabwoba umwanzi wa Congo M23. Icyo turi kukijyanaho kuba yatangiye kumushyira mu mboni yuko ari umwanzi akirengagiza ibyiza yamukoreye benshi babonye yuko ntawe bitaniye n'uriya mugabo abafaransa bashutse.
Yes, ibihe byiza gicamunsi kiza kuri mwebwe mwese mukomeje kubana na Muhabura TV, kuri mwebwe mukomeje kubana natwe mwisesengura makuru ryacu, of course, na gahunda zitandukanye zitambuka kuri uyu murongo. Mwagize amahitamo kujya mukurikira uko bukeye n'uko bwije, mwabibonye yuko twamaze kurenga 54,000. Bravo to everyone, to everyone kabisa wagize gutya, gakanda subscribe, gakora sabone, akaba ari inshuti yakadasoka. Hanyuma rero nizere ko nubundi biraza gukomeza gutyo, uko dukomeza kugenda twiganirira mu isesengura makuru ritandukanye, dutanga ibitekerezo kandi ishimira n'uburyo mutanga ibitekerezo. By the way, ndishimira uburyo tugenda dusangira ku ngingo zitandukanye tuba twaganiriye. Tugiye kwinjira mu isesengura makuru ryacu kuri aya manwa. Reka nizere ko ibikorwa muri mwe biri kugenda bimera neza cyane, abatamirewe neza n'imwihangane kubwo impamvu imwe cyangwa se indi y'ubuzima. Muri ino minsi ntago ubuzima bworoshye, ariko buriya ntibazagukanga ngo bakumvishe yuko ari muri ino minsi, kuko buriya abenshi baba barabonye izuba kera bavuga yuko nta bihe byigeze byoroha. Umuntu wavutse muri 50 akubwira uburyo ki muri icyo gihe byari bikomeye, uwo muri 70 akakubwira uburyo ki bitari byoroshye, noneho biba n'agaterera nzamba cyangwa biba n'umwihariko hano mu Rwanda hoho. Ubundi ubusanga imyaka ya mbere ya za 94 kubutaka bw'u Rwanda birangira bibaye ibindi, wenda tuba turi kurira ibingibi by'uko twakoze business ntizigende uko bishaka. Mu gihe kiriya gihe byo wasangaga mu gihugu hari ibindi, bamwe baba hari abandi baba hari bamwe bitwa ko abandi bahari ibyo batanemerewe gukora. Mu gihe twebwe right now tuba tubyemerewe byose, tubyisangamo, icyo dusabwa ari uguhanganisha gusa imbaraga dufite mu bijyanye no kuba twakora iyo mirimo. Reka twinjire mu isesengura makuru ryacu tugiye kureba ko hanyuma rero tugiye kuganira ku ngingo zikomeye, n'ubundi turagaruka ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Congo. Abahanga barimo barareba imyitwarire ya Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Tshisekedi Chilombo. Kimwe mu bintu bikomeye bari kumushinja cyangwa se bari kuvuga yuko ari nk'uburangare ari kugira uno mugabo ku butegetsi bwe, ni uburyo ngo adashaka kwinjira kwigira ku bamubanjirije, yaba Mambutu sesese kuwazabanga. Uyu mugabo wagezaho anigira ni hari yagize marishari, yari ya ipeti rya marishari. So gukomeza kugera ku bw'umugabo bita Laurent Désiré Kabila, abantu benshi bashatse guhuza ibya Tshisekedi n'ibya Laurent Désiré Kabila. Ni umugabo iyo tugarutse ku makuru y'icwa rye mu kwezi kwa mbere muri 2001, abantu benshi cyane na n'ubu batarasobanukirwa ngo bamenye ngo yishwe nande, yishwe ati kuko umujene cyangwa se umukadogo wamurashe ni umusirikare nyine bano babarindaga, ariko nabonye ibitangazamakuru byinshi bifata nka kadogo nyine. Ariko iyo urebye uburyo yishwe, n'umwe mu bajene bamurindaga umusirikare ukiri muto cyane, uwamurindaga nawe agahita yicwa. Yishwe na Edi Kapende. Edi Kapende jo bundi ni Tshisekedi wamwikuriye muri gereza, amuhana akazi rwose. Uretse ko nyuma ariko hari abantu bandusha amakuru ya Edi Kapende byagenze gute ejo bundi bamufata bongera kujya kumukurikirana, bavuga ko ngo hari uburyo yashatse kujya gukorana na Moise Katumbi. Abantu bandusha amakuru muze kutubwira mwo kabyara mu ejo bundi Kapende baramufunguye n'ibyaha yari yaramaze gukurikiranwaho, kuko ari mu bantu ijana bari barashyizwe ku bitugu yuko bari mu bagabo baba barishe cyangwa se baragize uruhare mu rupfu rwa Muzehe, nk'uko Abanyekongo bamwitaga hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, na cyane ko ari we watumye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ireka kwitwa Zaire ikitwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kapende yari yarakatiwe urwo gupfa, Colonel Kapende. Hanyuma abantu ejo bundi yarafashwe arafungwa, ariko twamenye ngo amakuru yarengeye hehe, abaza kuyandusha wenda muze kudusangiza aho ngaho mutubwira bari hehe ibintu bya bihagaze gute. Ibi byose ni iby'abahanga nabonye bari guhuza n'uno mugabo Tshisekedi Chilombo. Uno mugabo bamuhuje na Laurent Désiré Kabila, wahuruje SADC muri 98 ubwo abasirikare biganjemo bw'u Rwanda bari bagiye kumuhananura ku butegetsi Kinshasa yamaze kwikanga, akajya guhuruza SADC kazamuka, nabwo hakazamuka mu bihugu bikiye, hazamutse Zimbabwe, hazamuka Angola. Abasirikare bari ku myitozo ikaka iri hejuru bataka igisirikare cy'u Rwanda, ariko cyari gihuriyeho n'igisirikare cya Uganda ndetse n'abamwe basirikare ngira ngo ariko abo nibo benshi bari mu hariya, kuko harayo hari itsinda ry'abasirikare ba Uganda bari kumwe n'ingabo z'u Rwanda zari zagabye ibitero kuri Laurent Désiré Kabila, wari waramaze kubiyunkoraho kandi aribo bamugejeje ku butegetsi. Ariko icy'amakuru atwereka ni uburyo ki SADC yo muri 98 yaje ikarasa ku ngabo z'u Rwanda, ndetse ingabo z'u Rwanda zikaza gushaka uburyo zivana mu menyo ya rubamba operasiyo, ariko urumva ndasa n'uwari ubashubije inyuma gato kuri operasiyo Kitona. Ni operasiyo abifuza ko tuzayiganiraho cyangwa se tukaganira uko byari bimeze kiriya gihe, wenda it's okay, nabyo muraza kubimbwira muri comment. Operasiyo Kitona ni imwe mu maoperasiyo ya gisirikare n'ubu ari kwigwa hirya no hino, irakigwa hirya no hino. Ni operasiyo yagaragaje bwitange ndetse n'ubuhanga buri hejuru bw'ingabo zari ziyobowe na retired General James Kabarebe, n'umwe mu basirikare ryahamye, umwe mu basirikare kabisa, mbona yuko
kuba umusirikare nyine ari mu bantu bashobora kubyinjoyinga reka mvuge gutyo yagiye ayobora ama operasiyo ya gisirikare akomeye hazamwe niyo operasiyo Kitona uburyo abasirikare batageze ku gihumbi bari bagiye kwinjira Kinshasa ariko nyine bakaza gucanwaho muriro ntizi ngabo zangura nizo kwa Robert Mugabe Zimbabwe bikaza kuba ngombwa yuko rero kukomeza kurwanira hariya bitewe n'ubuke bari bafite hariya ariko basukamo ariko nabwo kuba barabashije kubacika kuko bashakaga kubafata nk'imboyi z'intambara kuba barabashije kubava mu nzara nabwo ni ibintu kurikirana ukumva hari harimo ubuhanga bukomeye so ibyo tubiveho rero so riga twendana nimba ya operasi ya operasiyo y'arukuntu nange birangira intwaye nibyo nanegiye kuvuga ugasanganira kuba natandukira Tshisekedi Chilombo kuri inchuro yatabaje Sadek atabaza Sadek nyuma yuko East African Community Regional Force yari yagiye kuri buri butaka byanagaragaraga yuko ni buri 80% byibice M23 yari irimo byose yari maze kubirekura ibihize mu ngabo za East African Community Regional Force Tshisekedi mu nama yahuje abakuru b'ibihugu ibujumbura Tshisekedi mu kunyurwa kutigeze kuza naka na gato inama yararangiye yasohotse abwira umukoloneli abwira umusirikare wo muri Kenya waruyoboye ino misiyo East African Community Regional Force ati mwanze kurasa kuri uyu mwanzi wanje mwanze kurugwanya mwanze gukoresha imitutu y'imbunda mufite kuri 23 hanyuma ndabateranye n'abaturage cyangwa abaturage bagiye kubamerera nabi abantu ahantu bari guhuriza bino bintu n'uburyo Tshisekedi adashaka kwinjira kuri uyu mugabo wishwe kugeza amagingo tunashaka ngo yishwe gute amakuru ya nyaka bataramenyekana mu byukuri uretse aba ngabo bari arrested bagiye bafatwa bagafungwa bamwe muri bo Tshisekedi yaranabifunguriye mumbabarire bino bintu tugiye kuganiraho birakomeye ariko abantu barimo baranenga Tshisekedi uburyo adashaka kwinjira ku makosa y'abamubanjirije Laurent Désiré Kabila yagize gutya yihinduka abasirikare b'u Rwanda yihinduka urwandara rurugambanira byose bigizwe nande n'aba bantu n'ubundi bane n'abanyaburayi abafaransa bari bari ku ruhembe kubatumye Laurent Désiré Kabila atera umugongo igisirikare cy'u Rwanda cyari cyamugejeje ku butegetsi abagira banzi rwose abantu agomba no kurasa bya hato na hato abonye byanze abafaransa baramushutse baramwoheje ati bano bantu bagushyize ku butegetsi reka nabanzi ni babi Laurent Désiré Kabila yagize ate yahise yirukana ingabo z'u Rwanda muri 98 muri oya donke mbere ya 98 gato ziritahira mu mahoro masara rwose zitarwanye nta rwaserera zigarukira mu Rwanda ariko uno mugabo nyine babwiraga bati ntago bizakunda atayari birarangiye arazigambaniye azigambaniye rero tekniki yo nyine yari sigaye n'uko u Rwanda rwagombaga kumutanga kuko rwamurushaga mukuru narwo rwari rwamashyize ku butegetsi cyangwa se ingabo z'u Rwanda nizo zari zamufashe kubugiraho byari byoroshye ko narwo rwagombaga gukora ibintu mu buryo bwarwo ndetse rukabikora hakiri kare mu rwego rwo kugira gute rwo kwiproteja abafaransa bafashe Laurent Désiré Kabila bamwiritse uburyo cyagomba gushyamirana n'u Rwanda ku rugambanire n'ibindi nk'ibyo intambara yinjiyemo u Rwanda rumushojeho kirango nta kintu gifatitse bigeze bomfasha iyo taza kuboneka Sadek ya ino Angola na Zimbabwe kari kagiye kuba mu byukuri so ikintu rero gikomeye nicyo tugiye kuvugana ko Sadek yo muri 98 Sadek yo muri 2012 Tshisekedi yarongiye anyurwa mu numa cyangwa anyurwa manuma agira ngo niyo Sadek yo muri 2024 niyo mpamvu mwabonye yuko yikomanze mu gatuza ari kwa nkwashura ati ndabikora paka Sadek niza ibintu bigiye gukemuka umwaka urashize mugiriya Sadek turi kubona muri biriya bihe ntabwo byigeze bisaba amezi ageze kuri atatu ngo ikuri ibyo yakoraga mu buryo yabikozemo ibyo ni igisobanuro cyiza cy'uburyo abantu bari kuvuga yuko Tshisekedi atari kugira kureba kure ngo amenye uko atandukanye ibintu Sadek ya 98 Sadek ya 2012 ni ibintu rimwe aritiranye agafata iriya CNDP agafata ingabo z'u Rwanda kiriya gihe byabaye ngombwa ko byigendera zikareka gukomeza intambara yariya akongera agafata CNDP akasha kugereranya na M23 abahanga ikintu cya mbere bari kuvuga no buryo ashobora kuba ari kwirengagiza imiterere ya Sadek yakakanye Sadek n'abanyamuryango ibihugu 16 muri ibihugu 16 abamutabaye yego no muri 98 bari batabaye Laurent Désiré Kabila nabo ni bakirumva ni babiri gusa hafi batatu kuko Namibia ngira ngo nayo hari uburyo ki yari hafi hari ariko Malawi na Zimbabwe Zimbabwe nangura nibo bari bakakaye cyane bararasaga pe ku buryo ngo umuzimbabwe wari uhari yarateye ubwo mukurashije indege kugongana n'umusirikare w'u Rwanda nawe utari woroshye ariko ihwana urugamba ruburagica ndashaka kukwereka ibyo abahanga bari kugenda bahuriza the way Tshisekedi ubwo ari kwizerera muri ibyo bikorwa byabaye icyo gihe noneho Sadek kandi kwanye tubonye ufite abanyamuryango 16 bamwe muri abo banyamuryango ni inshuti z'akadasohoka z'u Rwanda ibi nibyo tugiye no guhita dukomozaho uriyo perezida Philippe Nyusi yagize ati samedi RC Samimi Plito yarashojwe ingabo za Sadek zaragiye ziraduta zidusigaga atari kwibye igisirikare cy'u Rwanda turi kwifatikanya tugakora biragaragara yuko n'ubundi samedi RC Samimi yitirirwa iri hano Samimi yaradutaye wenda bumva ko bigiye kandi Samimi kugira ngo yagari ku butumwa bwayo niba twaragiye tuganira mu bihe bitandukanye naberetseho haba harimo ukuboko kw'ikinshasa cyangwa se naberetseho bigaragara yuko haba harimo ukuboko k'ubugambanyi kwa Tshisekedi kuko we yumvaga yuko ingabo z'u Rwanda n'izisigara ariya zonyine ikihebe gishobora kuzigotomera
ariko nibwo zabonye akanya kizo ko kwisanzura ubikihebe nyine no kugikubita mu majyana amazi asifatikanyije n'ingabo za Mozambique. Mozambique ni igihugu kinyamuryango cya SADC. Angola ejo bundi Joao Lourenço umwe mbonye Kigali ari mu buhuza bwa Congo n'u Rwanda, ariko Angola ubonako ari igihugu kidafite umubano mubi n'u Rwanda. Nubwo Angola kiriya gihe nabo hari umutwe wari ubazengereje wa Savimbi icyo gihe ewana wari ubazengereje koko, ariko ni ibintu bitandukanye. Angola ntabwo ibanye nabi n'u Rwanda, Mozambique ntibanye nabi n'u Rwanda. Mwari muzi mwabonye kiriya gihugu bita Eswatini nacyo kiri muri SADC, mwari mubizi subwo kiri hafi ya Mozambique. Kiriya gihugu cyamaze gusinya amasezerano n'u Rwanda mu bufatanye mu bya gisirikare. Igisirikare n'igipolisi cy'u Rwanda bigomba kugira aho bihurira harenze hamwe n'igisirikare cya Eswatini, umunyamuryango wa SADC. Mozambique kama umunyamuryango wa SADC. Hanyuma iyo SADC kanukanye Tshisekedi yishingikirije, azi neza ko ari igiye kubyara amahoro, azi neza ko ari igiye gutanga ibisubizo, ari kugendera kuri old story. Story shaje ya old school yo kuri 1998 na 2012. Abahanga rero bagize bati uyu mugabo ashobora kwisanga yamaze kwishyira mu ntambwe 18 yarangiye ahubwo urwo totera guriya mugabo bita Laurent Désiré Kabila. Uyu mugabo arimo ararwiharurira. Nge ntago muteze iminsi mumbabarire, sindi umusirikare nawo muriye nibyo bintu by'ingamba. Ndi gukwereka ibyo abahanga bari guhuza. Namwe muze kugira kanya mwicare mubanze mutega amatwi mwumve. SADC yaka kanya ifite abanyamuryango 16, hariyo batatu. Hariyo abandi barenze batatu banakomeye kuruta baje wenda tutube dukuyemo South Africa ho gatoye. Tanzania nubwo umuntu yavuga ngo uri mu ntambara hano muri Eastern DRC, ese buriya tukavuga ko Tanzania iriyo ntagute ntago imbaraga za Tanzania ntago hariya zikoreshwa kuko abantu bayiziho zakabaye zikoreshwa. None izo za Eswatini, Angola itarohereje y'abasirikari kandi irabafite iranakomeye, za Namibia zitabohereje zirabafite kandi zirakomeye, zaragize ziti shwireka bafata umuntu wibereye ku inegeka wifitiye ubumuga bw'imibereho n'ubukene Malawi, baba baramushoye kwa Tshisekedi ati bari wowe ujya gutanga umusada. Hano harimo imibare myinshi cyane ikomeye inakakaye cyane. Ni igisirikare cy'u Rwanda kuri iyi nshuro Tshisekedi yinjijeho bari abantu nanone ari kongera kumvikanisha neza yukorerwa rwa moteye. Ubwo ari mu kizere gusa, we ameze nk'uwizeye Buddha yuko yikere gusa avuga ariko bo ubwo SADC yaje muri 1998 igatabara Joseph igatabara Laurent Désiré Kabila, SADC igahita yirukana ingabo z'u Rwanda zigatsinda twite ko zatsinzwe cyangwa se zabonye gukomeza kurwana rura rugamba bitari bukunde. Noneho zikareba zikagira zitaho kugira ngo tugumize turwanye hano muri Kongo, reka twigendere tukadusha ku buryo dusohoka. Ubu nawe aricaye ngo yizeye yuko noneho nabundi yahuruje bariya abantu babwira yuko u Rwanda ari rwo rwamoteye. Stile SADC buriya yinjiye hariya nk'uko bagabwe ibihe byose bagiye baza bazi ko baratsinda mu gihe gito kandi vuba, nk'uko byanagenze 2012. Kuri ubu mwaka urashize, kuri ubu bamaze gupfusha abasirikari benshi, kuri ubu reinforcement zagiye ziza ari nyinshi cyane, gushimaho byaranze byarananira. Ingaruka ntago ziri kuri SADC ntibinayirebera habe naka na gato. Ikindi kintu abantu bahuje Laurent Désiré Kabila ajya gutabaza SADC muri 1998, abona abasirikare b'u Rwanda bagiye kumusanga Kinshasa byarangiye neza, uwe icyo yakoze yafashe bire bihugu biramubwira bite okay anyway turaza tugutabare pe it's okay, ariko uratugabiza ibikingi byose bimwe mu yagaciro tubikoze icyo bishatse icyo dushatse. Laurent Désiré Kabila ati kubita impfubyi bibwiriza kubita impfubyi wiyibuza wiyibwiriza kurira. Bagurumva Laurent Désiré Kabila ati munkije umwanzi mugafata icyo mushaka muri ubu butaka nacyo bitwaye. Ni nabyo Tshisekedi ari gukorera ababwira ko bamutabara bose, yafashe Kongo arayibagabiza ayitiza ahantu hariya aranayitungira agatoki ati hariya hari amabuye, ariko ni munkize u Rwanda ruraha ndi buhumeke. Hari ibintu bibiri bitandukanye. Kuri iyi nshuro ya 2023 ubuyangu byemere n'abaturage ba Kongo memu no muri 2012 batsindwa iriya ntambara MONUSCO, wibuke ko MONUSCO ari nayo interveninze cyane kuruta undi muntu wari wese. Nabwo kiriya gihe batsindwa muraza kubyibuka neza yuko bari babanje kurezista baninjira na FARDC Goma, MONUSCO iza gushyiraho akaboko kayo ngombwa yuko bagira batura urugamba. Noneho ubwo n'umuryango mpuzamahanga umeze gutyo bije mureka dushaka uburyo twe tubivamo baba babivuyemo. Ikosa rirasa neza ni rya Laurent Désiré Kabila, kuko turi kubona ko yaba abantu bose bari kujagatira ku butaka bwa Congo harimo ukuboko kw'ibihugu by'uburengerazuba izo za France izo za USA, ariko nta muntu n'uyu n'umwe zifite kuri battle of field nk'uko byagendekiye Laurent Désiré Kabila. Ndagira ngo mbahurize ahantu mbere ku buryo abahanga bari kugenda babona uburyo Tshisekedi wari kugenda yizunguza kuri wa mugozi ari kugiye wacitse aragenda akikubita ku gikuta ngo ba niko abantu bari kubihuza nyine. Ubu nandi ndagira ngo mbahurize ingingo ku yindi tuze kureba. Aka kanya yishingikirije SADC yakiragiye itandukanye n'iyaka kanya cyane ijana ku ijana.
Lorenzo yarari Kigali uyu mwami umuswati yarari Kigali none we have yagize namasezerano mu gikorendere n'igisirikare kuri y'incurosi nibone igisirikare cyangwa cyapfuye kuzo kurose ku gisirikare cy'urwanda kireka cyarenga imipaka se uburyo bwonyine buhari ni buriya buryo bari buze kurwanya M23 kandi iri kwirwandira mu buryo bwawo nyine ntabwo urwanda rwigeze rwidekara ngo ruvuge ngo nitwe turi mu ntambara hano ni ibintu rero abantu babona ko Tshisekedi kuba yitiranyije ibyo bintu bwabyo biri kugenda bimutwara ahantu hatari heza ariko mwabonye buryo abategetsi ba Kongo basimburana umwe akorera mu wundi agendeye n'ubundi ku myanda yasize mu gihugu cyangwa ibyamunaniye n'undi nibyo komerezaho nawe bikamunanira nk'uko byamunaniye nta n'umwe uzufite impindura amatwara n'uyu muhungu wa Laurent Désiré Kabila yaraje ibyo yakoze mwarabibonye buryo yaje akikoranira na FDLR stile za 2009 byose uko byagiye bigenda byose mwarabibonye so abantu rero nicyo kintu bahise bagarukaho banabihuze n'ibiri gukomoka kuno ku butaka bw'u Rwanda igisirikare cy'u Rwanda Rwanda Defense Force ni inkuru turaze gusoreza abantu mwabonye yuko amahugurwa kakayi bamazemo iminsi na Katari yashojwe nabanaga General Mubaraka Muganga agira ati mwibuke neza yuko imyitozo mukuya amahugurwa mukuya harayo gukoresha neza kandi kinyamwuka nureba neza uraza kubona ko igisirikare cy'u Rwanda cyamaze kwinjira muri buri nguni ni nko kubaka inzu kabuzi ngo buri nguni yawe yose bibaye ngombwa inguni ikagerageza gucikaho gato inguni eshatu zisigaye zaba zimeze neza kandi cyane ibihugu byo kubara bo bikomakomeye Katari ntago ari igihugu giciriritse muze gukurikira amateka yacyo mu by'igisirikare uri buze kubona amakuru hakiye y'abantu baba baragerageje kugitunga gatoki United Arab ntago ari igihugu kibanye nabi n'u Rwanda so Katari narababwiye ati yamaze kwishorera imari mu Rwanda ku buryo ijisho ryayo idashobora gutuma rihuga habe nakana gato aho ni mu gihe igisirikare cy'u Rwanda cyavuze ati wenda turiruhukiye nubwo nacyo kitenda kubikora ariko mu gihe cyavuga ati akazi kacu karagabanutse sinekereza ko Katari yakureka ngo ugire ibintu by'ibyo byose ushobora gukora bishobora kubangamira inyungu za Katari ku butaka bw'u Rwanda aho ngaho turi kumwe so noneho ibyo byose cyo abahanga bari guhuza no kugira bati technique yo ine yakaba ifasha Tshisekedi nta nubwo ayifite handi hantu kuri insinze ayifite mu biganza bye kwigira ku birenge by'abamubanjirije the way Mobutu yakuye ku butegetsi the way uwamukuyeho yabuvuyeho the way uwamukoreye mu ngata yabuvuyeho ubwo ibyo nibyo bahise bakurura baraza impamvu ari kubikora neza nk'abavuyeho nabi araje afasha umugabo bita Joseph Kabila uyejo bundi niwe wagize gutya ati bwana Tshisekedi ngwino 2018 nangire ngo harure inzira 2019 uraza kwinjira muri Palais de la Nation ibintu bidende neza utangira utege kurye ku mafaranga nk'uko nangi nayagotomeye hano muri iki gihugu uwamugejeje ku butegetsi nk'uko Laurent Désiré Kabila yagejejwe ku butegetsi n'igisirikare cy'u Rwanda cyari kiyobowe na General James Kabarebe arahindukiye mu mwaka umwe gusabara mugambaniye bamwe bamweretse ko umuntu amugeje ku butegetsi ari umwanzi ari umuntu w'umutindi mubi arahindukiye aramwirukanye mu mahoro meza nawe arigendera amweretse ati ngaho gumana ibyawe nta kibazo uyu Tshisekedi nawe je bundi araje mu nzira abantu batekereza ko zitari bworohero Laurent Désiré Kabila ati humura si nkurwanya afata intebe utegeke ejo bundi niwe yatangiye kugira umugambanye uri kugambanira iki uri kugambanira Republika ya Demokarasi ya Kongo uri gufasha Kongo kwiba uri gufasha umwanzi n'ibindi birego byinshi cyane urumva nawe yatangiye gusesera mu nzira zo gushaka kumwikiza nk'uko Laurent Désiré Kabila yarashatse kwikiza abarimwe abasirikare b'u Rwanda cyangwa se u Rwanda muri rusange wabyumvise neza ibyo bintu wowe iyo bihu ndagira ngo mbakanye uri muri kubihuza mukabona mwiki nyine donc mwe murabihuza mukabona mwiki Tshisekedi ejo ndagira ku butegetsi abantu ba mbere bamufashije ba mbere first of all n'uyu mugabo Joseph Kabila batazaho ari kano kanya bari gushinja ibyaha by'ubugambanyi no gukorana n'umutwe w'iterabwoba umwanzi wa Kongo M23 icyo turi kukijyanaho kuba yatangiye kumushyira mu mboni yuko ari umwanzi akirengagiza ibyiza yamukoreye benshi babonye yuko ntawe bitaniye n'uriya mugabo abafaransa bashutse Laurent Désiré Kabila babamubwiye bati reka reka buriya u Rwanda nimukomeze gukorana nibiribuze gukunda byanga bikunda mumenye yuko fal
n'interahamwe bari bari ku butaka bwa Kongo kukabo kugakomeye cyane k'abafaransa bakoze ikitwa zone turquoise babasha kwiyambukira n'imbunda zabo n'ibikoresho nta nubahungabanya bajya ku butaka bwa Kongo so nkunda kubabwira ko ari umushinga muremure cyane ndetse ni n'umushinga ugipending style abawe exporta bari ku exporta style hano ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo n'abaswa barimo bari gukinishwa muri ayo makarita nyine bagenda bacangamwe rwagati nk'ibigarasha bacanga bamwe babacanga babacangamwe basoramwe basubizamwe ariko style kugeza bamwe ariko bazajya bagenda babitakarizamwe ubuzima bya hato na hato none se reka turebe uyu mugabo General Eddie Kapende ejo bundi bakuye muri gereza nabandi bantu bari babaye sentence to death hari ku butaka bwa Kongo General Eddie Kapende nabandi buri hakaba hari n'umugabo hari n'umusirikari sinzi nguru ikinyamakuru nasomaga mukanya uwagombaga gucikisha uriya mukadogwaro warashyirura Desire Kabila none uko kuri ya mwana ngo yari yahawe mission yuko namara kurasa ari ya masasa 3 yicishije Rora Desire Kabila we yagomba guhita simbuka igipanga gasongo usirikare rwa ruwe naza kureba izina rye n'indiye ukandi babwira we yagomba gusimbuka ngo kumusanga nyuma modoka gahita agenda abonye ka kana gatinzire ukamaze kwica mu muze Kabila Rora Desire Kabila arigendera ariko baze kumufata arafungwa we yaraturutse rero kugeza amagingo aya Eddie Kapende ntiyaturutse kuko niwe waje gahita yicuriya musirikare wari wamaze kwica Rora Desire Kabila Eddie Kapende jo bundi nyuma yo gukatirwa ubwo gupfa Tshisekedi yaramusohoye icyo nabonaga bano bahanga baganira badebating aho bahurijeho nuko cyangwa bahurizaho nuko ntago Tshisekedi uburyo yabaniye bamwe mu bari kumwe ku butegetsi mu gisirikari uburyo ari kubanira abamuharuriye inzira imugeza ku butegetsi ntago azikisha iki never violence he doesn't know any press ishobora kuba yaziturutse very clear uyu mugabo uyoboye umutwe w'abadepute Vitali Kamere se we ntiyamufunze imyaka irenze umwe ejo bundi 2020 muhora yuko ngo yanyereje amafaranga yo mu bikorwa by'iminsi ijana bidasanzwe ibihe bidasanzwe by'iminsi ijana na amafaranga ari yashyizwe yagombaga kubaka nk'inyubako z'abasirikari abapolisi n'ibindi nk'ibyo miliyoni 50 z'amadolari miliyoni 50 z'amadolari cyabaye nuko Vitali Kamere yazigotomeye nyine baramufunga ariko sinzi ngo ubutabera buza kubona ko atari byo ejo bundi dore umugore we niwe tayari bagiye bishyira ku makonti y'ibya bifaranga byose bavumbiye ko ariho bishobora kuba byirunze uriya mugore nawe yibye umuhanzi cyangwa se yamuye umuhanzi wari ikimenye bose ari ku butaka bwa Kongo so nuze kumva rero aka kajagari kari muri Kongo ntimuze kugira ngo ni ibintu bije ejo bundi nuko nyine bari abagabo baza baba badafite icyo gukora n'icyo kwitaka naba gahita bitaka nabo babona abashobaye baturanye ari nk'uko Tshisekedi yirirwa mu yamaze kwandika karirimbara na gasohora karonchinga menya abanyekongo bose barakazi ko kuririmba yuko Kagame ari bumuteza ibibazo Kagame ari we ufite abasirikari n'utundi tuntu nkutwo nyine nitwo yirirwamo niyo ndirimba afite imufasha kwitegekeye igihugu so ibyo bintu rero hari bamwe mu babisasanuye bagira bati uyu mugabo ngaha aho ashobora kuba yakisanga hari ibibazo bikomeye cyane kubw'iyo mpamvu rero benshi bakagira bati birasaba ko uyu mugabo ya akwitwararika mu rwego rwo kugira ngo nawe amenye ngo niki kijya mbere ejo ariko icyo abantu bakomeje kugarukaho cyane ni uburyo umusaruro wa SADC ni zero pe umusaruro wa SADC nta kintu kirimo kuko we babona ko ari kuri pressure yo kuba yaritiranyije SADC yo muri biriya bihe na SADC yakakanye kandi uracyabona yuko aracyagira u Rwanda nk'umwanzi still wagira ngo ni wa mwanzi wo muri 98 kandi ni abantu babiri batandukanye n'amateka atandukanye nyine ariko ashobora kugira aho ahurira ashobora kugira ko akurira mu buryo bumwe cyangwa umuntu uburangare bw'abategetsi ba Kongo babikomo batanazi ngo babigushijwemo nande sometimes ariko nibo barabanza bakigirira izo ntege nke zo gucunga ibyo bagomba gucunga bakisanga bamuze kwigwisha mu gatego icyo ni kimwe mbere yuko dusoza reka nze mbereke indi nkuru y'ubukana yubukana inkuru n'ubukana ingiri azi ikavaringa cyangwa se fundikira ibindi binababwiraga byo buryo ki uno mugabo amaboko yiyambaje ntago azi igisobanuro cyayo ntabwo azi igisobanuro cyayo uyu mugabo mu magambo ye aragira ati twakemuye ibibazo na RDF muri ako kare muri aka karere none ubu Samimi yagiye turakomeza muri aka karere twakemuye ibibazo Samimi iradutiragenda turakomeza uyu ni umunyamuryango wa SADC igihugu bita Mozambique umunyamuryango wa SADC igihugu bita Mozambique gituranye na Eswatini igihugu cyamaze kuba inshuti n'u Rwanda noneho iby'ubushuti bireke birenge ko byo byari bihari RDF igomba kwifatikanya n'igisirikare cya Eswatini ndetse na Rwanda National Police. None wumva Tshisekedi wumva yuko hari amakindire afite muri SADC yo kurasa umuntu wari wese atekereza ko ari umunyarwanda nk'uko arasa 2023 amwita ko ari kurasa RDF nagira ngo nkumvishe uburyo cy'amashami ya RDF ni nkingi za mwamba nge mbona zimereye nk'umusivili. Sibyo? Nyuma y'umunsi umwe gusa
akubutse Kigali ibi nibwo yabivuze Perezida Philippe Nyusi yatangiye cyangwa se yaganiriye n'itangazamakuru arababwira ati byari ngombwa kuko hano kuko mu bihe byiza no mu bihe bibi inshuti yawe mwa mugomba kubana cyangwa se inshuti yimenye mu byiza no mu bibi ati byari byiza kuba hano nageze ku butaka bw'u Rwanda mbona uburyo abaturage b'abanyarwanda bihangana bagategereza umunyakiyubahiro wabo kuva izuba rirashe kugeza rirenze igikorwa kirangiye mpita mvuga nti abanyarwanda n'abantu biza bo kubana nabo ati byaragaragara yuko abaturage b'u Rwanda bataranga cyangwa se batarangajwe na za gahunda zindi gahunda yabo yibanze ku majyambere nta kindi niyo gahunda y'abanyarwanda uwo ni Philippe Nyusi mu gihugu cyabwira itangazamakuru stade arakomeza ati stade yaravuguruwe iva ku 2020 yakiraga igira kuri 45 yari yuzuye yose yakubise ku cyumweru wari umunsi mwiza abaturage rero barategereje kuva mu ntangiriro kugeza ku mwanya wa nyuma rero byagaragaye yuko ari ibirori kuri bose pe no mu perezida uri kwitakira ikindi gihugu noneho abajijwe kubijyanye n'ubufasha bwa gisirikare bw'u Rwanda mu kurwanya abitwaje intwaro muri Cabo Delgado mu majyaruguru ya Mozambique perezida Nyusi yavuze yuko ari urugero rw'ubufatanye bwiza ati kuva twakorana twakemuye ibibazo muri aka karere none ubusamimi cyangwa se ubutumwa bw'igisirikare bw'ibihugu by'amajyepfo ya Afrika yaragiye turakomeza ikintu kiza kuri izi ngabo nuko zibanye neza n'abaturage ikintu kihebuje kirenze itwo twose muvuga ngo yivi na yivi buri igisirikare kugira ngo kigere ku butumwa bwacyo ni kimwe ariko the way kibanira abaturage the way ba treating abaturage basanze aho babasanze nicyo kindi kimatarinze nicyo kindi gisobanuye ibintu binini cyane ati samimi yaragiye iraduta imira nk'idusize mu menyo ya rubamba ariko ikintu kirenze nuko akakanya tuvugana igisirikare cy'u Rwanda ari inshuti z'abaturage hano kangire na RDF ahantu muri hirya no hino murakaramba long live ati ikingenzi yongeyeho yuko nyuma yo kugenda ku butumwa bwa Samimi bwasojwe mu ntangiriro za Nyakanga ingabo z'u Rwanda n'iza Mozambique muri Cabo Delgado zongererewe ingufu iyi ni inkuru iri gutangazwa na Club of Mozambique nyuma yuko Samimi giye RDF yongerewe ingufu it nande byari nibanga rya gisirikare rye ntimubimbaze ntabyo nze ariko uyu mu president arabyitangariza ati Samimi yaragiye nyine ikinca z'ubwo ndabizi ko bari bakomye mu mashyi kuko ubwo bahuriraga hariya Gabron ne Gabron cyangwa ni muri nte bari bahuriye hariya ye hariya ku kicoro cya Sadake kisekede yari yavuze ngo ariko ngo buriya nta kuntu bano basirikare b'u Rwanda baje hano mwabareka bakirwariza byazabananira ko naba ntomboye n'ubundi South Africa byumva kare ahururana abahungu bahita bakuraho n'ibindi bihugu byari byohereje abasirikare hariya ati atoke kwicisekede abishaka kandi akabafite zahabu reka dutahe tureke RDF yirwarize irirwariza da naye n'ubu yamye hari ibikorwa byinshi yagiye kuri dateze itaramburiye ibiganza abandi ngo bayisukireho hita yirwariza kandi iyo yirwarije nyine irirwariza nyine ukabona ko yirwarije bigakunda no kurusha uko byari bimeze kuko nimuza kureba ibikorwa byakozwe nyuma yuko twumva ko Samimi yashizemo hariye uraza gusanga binefite umurindi kuruta hari nk'ibice babaga bari kudabadaba mwe nyine bakoramwe ubusa aho bahaviriye nyine ko RDF iragenda igakleaninga nyine igashyira ibintu ku murongo so ni nka ko umuntu yabivuga kuko cyari igitangaza ndetse ngira ngo ni ikintu Tshisekedi yari yiteze kumva mu matwi ye yuko ubutumwa bwa RDF bwatangiye kwangirika kubera ko Samimi yarangiye hari we yarahuruje ati nimushaka uburyo mucyura Samimi muyizane muri Samidi RDC muyizanire iwanjye munyifashirize kurasa abandi banyarwanda binjiye hano urumva ko Kinshasa yakoze ubundi muri buri nguni yakoze muri buri muzi none se ibingibi ni tubigereka kuri ibi bintu Tshisekedi amaze iminsi azengurukamwo n'uwigeze kuba minister of foreign affairs uri ya Christophe Rutundura byo gushaka ku Rwanda barushyiraho sanctions ku basirikare bayo bakuru kuri president Kagame n'utundi mwutwe tureke kuri ya gutayanzwa kuri ya Constant Mutamba avuze ejo muri ngo barashaka gutwara Kagame muri ICC n'utundi dukorwa nk'utwo nyine two nuvuga ngo sinzi uburyo Kongo ifata u Rwanda mu mibereho yayo uretse iriya tekinike y'ubuswa nabonye bihaye bazanye yo kujisha ngo berekane ko abaturage b'abanyarwanda nta kibazo dufite nyine abanye Kongo sibyo kandi iriya ni tekinike itari mbi naka na gato niyo tekinike nabonye bashakaga gushyira imbere ariko urebeye umuyobozi umusivile umusirikari umupolisi w'amasosiyete sivile yose ari hejuru y'u Rwanda ariko ngiye cyumba nibonere yo ndebye uburyo diplomasi y'u Rwanda ibiri gukora akazi ka nababwiye ngo abanyamuryango batatu bakomeye muri SADC
ni incuti z'u Rwanda kuri iyi nshuro mu mabara yose binarenga bikinjira no mu by'igisirikare. Noneho abandi batatu barimo nabagwirirana nibo Tshisekedi bamubishye uko bagiye kuza kumurasira uwo yita umunyarwanda uri ku butaka bwa Kongo. Ayo mateka ni muyahuza nari yarangiye urazwita ubona yuko mu byukuri ni Tshisekedi ushobora kuba ashakira igisubizo atakabaye gishakira nkuko Perezida Kagame nabigaruka ati murashinja ko mfite ingabo ngaho nyamara mwakabaye mukuru niyo mpamvu mu nzira ituma nagira ingabo kuko icyo ni kimwe mugomba no gutekereza mukanagitindaho impamvu yatuma ngira ingabo aho ngaho mwakabaye mukura mu nzira noneho mukajya munshinja ko nge ngira ingabo ngaho kandi impamvu yakatumye ngira ingabo ngaho mwarayegije itakiriho icyo kiri kiri yandi loud and clear ati cyakabiri aba baturage banyu mwambura uburenganzira bamwe turababacumbukiye ni impunzi zindi ziri kwinjira buri murota ubuswa bwa mbere bukomeye nuko mutazigaragariza yuko mukini kugira ibyo muzirinda bene wabo bavuye mu rero baje kwirinda no kubarinda uburyo bwo nyine mubona bwo kubambura agaciro no kuvuga ko atari bene wanya tarabanye ku ngora abanyarwanda ibyo ntacyo nta musaruro byenda gutanga kandi iyo urebye noneho kuri no nshuro aba bimwe mu bihugu bijya karere byanatangiye kumva iki kintu nk'ibihugu byose byo muri East Africa uretse abo barundi nabo ntazi barundi gye mbona nk'abarundi buryo ki umunyacyubahiro koze biriya mbona bona ko harimo pati yo gukoreshwa n'inda kuruta gukoreshwa na diplomasi cyangwa se n'ikinyamwuga nk'uko tumenyereye igisirikare bari bazi icyo barwanira hariye cyo barwanya impamvu bafashe imbunda barundi barabizi neza n'igisirikare cyabo kirabizi ibyo babirinzeho bigira muri Kongo nyine guhangana kubarasaho icyo ni kimwe Tanzania nyine yo yari isanzwe yo nubundi muri Monisco by'igihe kinini ifite uburambe hari impamvu yageze n'uburyo yakitwara mu kibazo nka kiriye icyo ni ikindi ariko uyu murundi wahubutse ejo wundi akamanuka bakamuvunira umuheto hari benshi cyane icyo abasesengura makuru baka karebo babona nuko habaye mwikosa rikomeye byo kutabanza gutekereza kabiri yego Burundi bwari buri mu bihe bibi by'amafaranga ariko se ubutuvuga yuko hari ibisubizo batangiye gukura yo by'agafaranga ejo wundi harundi abonye avuga ngo ari amabuye yatangiye kugaragara muri mu bice bigiye bitandukanye bati wasanga ari abahungu bandashimiye bari kwambukana nge siko nabibonye kuko nemera ko Burundi bwakigira amabuye yabwo ariko hari abagira bati reka ati none ze kuki ati kuki agaragaye nyuma yuko abasirikare b'abarundi bagiye muri Kongo kimwe nuko abantu babavuze ibintu nabo ntabatera amabuye nayo yaba indi ngingo kuko tubona ko buri muntu wese winjiye avuga ko agiye gutabara Kongo ikintu cya mbere abanza kubwira Tshisekedi nuko umubwira ati uzandeka nidagadure mu matwara nzabamagazemo Tshisekedi ati none mbigenze ariko nabyikorera ngo ino nyine nakunde so ibyo hose baragenda bayihubuza bakabona ko yaba impamvu nyamukuru ifatitse ituma ibyo bikomeza kugenda gutyo no kwizera batakabayizera no akarere k'ibiyaga East African Community igaragara ko izi kino kibazo inifuza ko cyakemuka mu buryo bwiza bw'abaturanyi bw'amahoro hari abatabishaka ko bikemuka byitwa gutyo ari abo bihishe inyuma ya SADC nabo bafaransa twumva birirwa batanga amafaranga umunsi ku wundi Amerika ikamena mwandi ubwami bw'abadage bukamena mwandi ababirigi bo ni mu rugoho ni nta gashya tubareke kuko cyaba ari igitangaza kutayamenamwe muri iriya nambara n'ibindi nk'ibyo byose abakozi ba Tshisekedi nyine bakagenda babikorodonetinga kuri mu bibona babikorodonetinga barangiza tereka reka tete ni Kigali yatujujubije nuko nyine gahunda za hariya zigenda anyways kimwe mu byo rero abantu bakomeje kugenda batindaho ni uburyo ki umugabo bita Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na n'ubu umaze ugiye kumara imyaka yose itandatu avuga yuko ari u Rwanda rukora biriya. What is the end of this? What do you see? Deka tugenekereze ture ngo manda yo imanda iri buze kurangira wende zarangira ba the bosses bamushyizeho they have inzira nziza yo kumutratinga where kugeza nyine ibyo bumushaka mu bigezweho ariko ni Tshisekedi abahanga bacishamo imboni bakareba uburyo akora n'ibyo akorera Kongo n'uburyo nta kintu n'iki na kimwe ashaka gukora nk'umukuru w'igihugu ashaka kuvuga ko kigomba gukorwa n'abandi cyambere igisirikare cyakiyambuye ubushobozi niyo mpamvu benshi na bamwe turi kubona babatoragura hano igoma mu mabandi bambaye impuzankano z'igisirikare cya Kongo bari kubararuza mu mabandi bakajyana muri gereza bivuze ko we nta gisirikare cy'igihugu afite igisirikare afite ni igisirikare cy'amahanga cyinjiye muri Kongo kuri mandate cyangwa se ku burenganzira bw'uko kigomba kuza kikicukurira zahabu nta bindi ubwo kikagerageza gukora ibikorwa bisa nko kumufasha kwiyambura umwanzi ni ibintu reba nyine ukabona na solusiyo byenda gutanga nyine iraciriritse ibi byo biragaragara rwose n'udashaka kuba yabibona hanyuma rero reka dukure y'imboni muri Kongo dusoreze kuri iyi nkuru naherekare nkubwira ngo ibi byose Tshisekedi yikora mwoka byaramwe ntago ndabona u Rwanda rwaranga y'u Rwanda rwaka kanyi rwe experience more and more
kurangara biragoye. Abasirikare basaga ijana bashoje amasomo yo kurinda abanyacyubahiro bahawe ku bufatanye bwa RDF na Qatar. Igihugu cya Qatar n'igihugu cy'u Rwanda mu gisirikare. Igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Swatini mu gisirikare. Igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Jordan n'ubwami bwa Jordania mu gisirikare. Igihugu cy'u Rwanda na Maroc mu gisirikare. RDF na Polonye mu gisirikare. RDF nongeraho na China se ntago muranyurwa. Ntabwo RDF yaka kanya harabagira ngo wende kwiyamba kugiraho bahurira na bake nabo bantu bose n'ugutinye no kugira ibyo yotenye cyangwa n'ukwigwizaho amaboko. Buriya nababwiye ngo nta giti kimwe kigira ishyamba. Ishyamba turyubaha nyungu tuyubaha gishwa tuyubaha kubwo bwinshi bw'ibiti bigize kandi bitandukanye mu burebure n'ubukomere bwabyo. So iyo urebye rero ukabona izino angles zose RDF bimaze kugenda icengeramwo ha bwami bwa Jordania igisirikare yari hafi imikoranire Algeria ugasanga kabisa ibintu na mahoro Swatini hari ugasanga ibintu na mahoro Poland ugasanga bita bikwereka ngo ese igisirikare cy'u Rwanda nicyo kikuza gutyo gusa uretse amagambo y'uburya ntacyo biba bitwaye kuko amagambo ntago biba ari ibintu bikomeye cyane ariko se nicyo kuza gutyo gusa ugapfa gusunika ugapfa kurasa byenyenge mba nirebera ku Rwanda meze nk'umusivile nkavuga ati it's okay ni imyitozo kawo hari wendimwo ndabona hano abasirikare ijana ba RDF mu ishami rishinzwe discipline mu gisirikare cy'u Rwanda nikizwe nka military police barangije neza gahunda y'amahugurwa y'ibyumweru bitandatu yakozwe ku bufatanye bwa RDF na Qatar. Amahugurwa rero yabereye mu ishuri rya gisirikare ry'u Rwanda igako yibanze ku bice by'ingenzi birimo kurwanya iterabwoba, kurinda abanyacyubahiro ndetse no kurwanya imvururu. Igahunda kandi ihuriweho ishimangira umubano w'ibihugu byombi hagati ya Qatar n'u Rwanda kandi bikagaragaza ubushake bwabo bwo kongerera ubushobozi mu by'umutekano cyangwa se kongera ubushobozi mu by'umutekano. Aya mahugurwa aha abasirikare ba RDF ubumenyi buhanitse bwo gukemura neza ibibazo by'umutekano bigenda bigaragara, kurinda abantu bakomeye, guhangana n'iterabwoba, guhangana n'imvururu zose hagati hagamijwe kugira uruhare mu mutekano n'ituze rero haba mu Rwanda ndetse no mu butumwa zirimo gushimangira rero imbaraga z'umutekano mu karere. Iyo ni RDF. Sasa rero mugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda agende mu baraka muganga ni nawe wayoboye umuhango wo gusoza. Yashimiye cyane abahuguwe bashya kubwitange ndetse na discipline byatumye baba indashyikirwa muri aya masomo. Yibukije abahawe impamyabumenyi yuko ubuhanga n'ubumenyi bahawe bizagira cyangwa se bizagira uruhare runini cyane mu kuzuza inshingano zabo. Yagaragaje kandi yuko ashimira igisirikare cya Qatar kuba rero cyaragejeje ubumenyi cyangwa cyarasangiye ubumenyi ku bakomando ba RDF ndetse n'ubufatanye bwiza hagati y'ibihugu byombi. So Qatar n'u Rwanda, Qatar mubanze muze gusubiza amaso inyuma mwirebere ibikorwa gukora mu nzego za gisivili. Ndakubwiza ukuri kuri iyi si dutuye, nta gihugu gishobora kugira ibikorwa byiza muri domaine z'igisivili, gishobora gukomera muri domaine z'igisivili, ubukungu n'izindi departements zitandukanye batari shuwa kubiyizeye ku mutekano. Iyi Qatar ishatse kukugura isaha izo zose irazika kugurira ubutaka kandi ishaka cyangwa ikagura igikorwa iwawe ishaka, ntago byakoroha yuko Qatar igera kuri iyo calibre, kuri iyo standard, bataramaze kwizira yuko ishoramari bashaka n'ose barishora kandi bari kuri calibre yo kuririnda. Qatar ntiyari guhirahira ngo ishore imari mu Rwanda itizeye ko umutekano wo mu Rwanda uri safe ngo bashore amamiliyari dangana kuri ibi byose. Ni bikwereka ngo ese abafatanyabikorwa b'u Rwanda, abafatanyabikorwa dusanga hagati ya RDF nabo bafatanyabikorwa nibande bashoboye iki, nibanuke ibi byose nk'umusivili mitamo na yuko ari gasopo n'ubundi ikomeza kugikinsha sa muri FARDC ihuzagura ikivuga ko bashobora kuziyahura nyuma bana nimo kwiyahura ngo bagatera u Rwanda n'ibindi nk'ibyo. Ariko ntekereza ko bitapfa kuba gutyo cyenyenge, nyine biravugwa mu mvugo, ariko ibyo byose nibikwereka ngo u Rwanda rurihe, rufite maboko ki? Ibi ni ibintu bigaragarira n'udashaka kubibona. Niba u Rwanda rwari rusanzwe rwihagije mbere y'uko rutangira kugira abafata, ariko ubundi nicyo kintu tugomba kwibazaho nk'abasivili. Niba u Rwanda rwarigeze gukomera pe, rwarigeze kuba rudanangiye before, rwarigeze kuba rudanangiye kuri standard, kuri calibre iri hejuru, ruteramara kugira amaboko angana gutya, ruteratangira kuzanira ikoranabuhanga turi kubona na RDF,
rwarakoraga biriya bikorwa rugafata umugabo ukavuga tugiye kugenda tugutereke ku butegetsi twebwe ubwacu rukabigeraho muri za 90 na kangahe pe rukimara kubohora igihugu rukimara guhagarika genocide nta myaka itatu ishize kuko urambwira ngo aka kanya nibwo ibintu byoroshye kuba wabivuga yego nibwo byoroshye kuba wabishyira mu bikorwa so ntabyo nkurura ntabyo mbona neza ariko ubwo isi ya none ndetse na field ya none ni field ubona yuko zitandukanye cyane na field ya kiragiye Captain Abdu witwa Abdullah Ali Mali numuyobozi w'amahugurwa yashimye RDF kuba yarateje imbere ubufatanye bwiza hagati ya Qatar n'u Rwanda binyuze mu bufatanye nk'amahugurwa n'ibindi bikorwa ati aya masomo yatanzwe ashingiye ku bufatanye hagati y'ibihugu byombi ubwo ubuhanga buzabafasha cyangwa se buzafasha abapolisi ba gisirikare ba RDF gukora neza inshingano zabo mu rwego rwo kurinda abanyacyubahiro kurwanya iterabwoba no kurwanya imvururu hano hari ifoto mbona bari mu myitozo ikakaye kuko ku buryo urebuka uvuga ati abanibo tu abahungu bicaye kuri za bya bimoto bya MP military police bamwe baratwaye abandi bari kurasubona ko biteguye no kuba basimbuka mu gihe umwanzi yaba nuko ibintu bihagaze so rero reka nsumikira makuru ya cangane ibyo nanifuje ko tuganiraho ngingo twaganiyo zikomeye cyane ni ibintu cisekedari kwigira mu karere nyine aho yishuka ko bamufasha aho yishuka ko ashaka gukura ibisubizo niri kosagira ryo guhora subiramo rya bamushuka bambwira ngo uvuga urwanda itwaza urwanda biranze byakunaniye uzi kutanafite ubushobozi ishyiramo urwanda icyo abahanga bose bagarukaho nuko nere rikomeye nere rishobora gushyira iherezo rya hantu nabo adatekereza ko ariko yifuzaga ko ryagenda gutyo kibisi ngombwa ngo bigirwe mu ruhare n'u Rwanda cyangwa se undi muntu uri hafi w'umwese muri gukeka ariko ni kisekede hano ahubwo abantu babona yuko yiremeye threat yiremeye ibyonyi n'ibiryi oza hantsuru ya Fridarimo bati uburyo bwonyine yakaba yigira ku birenge by'abamubanjirije kuko bamubanjirije nabi igihugu bagiteza akajagari n'umwanda byari byoroshye ko yari afite isomo bagenzi uko bagiye barangiza ubutegetsi mbere yuko nyuma yuko basimbura mbere yuko basimbura yakaba yamenye ngo what's going on what's to do right now ahubwo bamwe ari guhindukira akabagira abanze ntago hari nabo bone ko atakabaye abugira umwanzi Joseph Kabila ariko yarabirangije nyine aramwitakana urugo rwa rutera buri munsi akoreza abahungu bajye kwica uriya muryango ni mvururu none abantu bananenga uburyo akora ibintu gisivi mwabonye bari ababana binjiye mu rugo rwo kwa Ruradize kwa Joseph Kabila hariya muri Gombe bambaye ibipira byanditseho amafoto ikibaza abayoboreje nk'abasirikari n'amabandi n'ibisambo ko afite abasirikari bamurinda se yabayimuzankano ku karubanda ko ari president bakinjirayo so rero ubona ko ari ibintu nyine bamaguye nyine bikorera kuri ya utamenya ngo wabisobanurute turakomeza ducungira hafi bire mu karere blessings of a blessing dusubira ubutaha